nk'ibitafari n'abantu bagakomereka ubugize ngo bave muri muzima izo nteramwe zikamusonga ubwo byabije bukeye umunara waguye ku cyumweru kuri 12 basigaye bafata ya mashini bakajya bayora abantu n'amatafari bacukuye ibyo bibiri hariya hirya aho basengera n'ahandi hano hari utubingaro iruzura bimaze kuzura bajyana aho ya mashini bayikuye niho bajyanye abantu benshi kuko ndibuka tujya kubavanayo byatubereye ingorabahizi bazanye imiganda irananirwa tugomba kujya gushaka imashini natwe ihacukura kugira ngo tuzabagereho natwaye amaturu y'iyo mibiri 10 kuko bari niho bajyanye abantu benshi ibintu byabereye hariya rero ahantu hose mu rwanda barapfuye ariko hari aho byabaye igitangaza kuko nta handi hantu nigeze numva kizabahiritse hejuru y'abantu bakoresheje imashini uretse no mu rwanda no muri afurika ntihari ahonyine ubwo abantu bageze imbere bajyaga babona ahantu hari ikirundo twajyaga tubakora isuku tukabonamo imibiri mike mike ariko tuza kugira ikibazo ko harimo abantu benshi kuko harimo n'ibintu by'imyenda n'ibiki nyakubahwa rwasenezi mucyo niwe waje atwereka uko tuwakora twibazaga mbese aho tuzashyira itaka ariko atugira inama y'ukuntu tubikora kandi tubona bibaye byo by'amahirwe nta bibiri twasanzemo myinshi nk'uko twabikekaga bambwiye ko mvuga iminota mikeya ndumva ntavuga ibintu byinshi kuko amateka yari ni maremare kereka umuntu afashe amasaha n'amasaha gusa nagira ngo ngire ikintu mbwira abantu ku byerekeye iby'uru rumuri ubona ko ari urumuri rw'icyizere kugira ngo abantu basabane biyunge mbese uwagiriye nabi undi amusabe imbabazi ndumva twebwe twiteguye kuzitanga kuko nta kundi twagira abantu bacu ntibashobora kugaruka ariko ntiwabona umuntu utazi gusabira ngo ujye kuzimuha ikindi ni uko wabona nk'umuntu yarakukugiriye nabi ukaba wamugirira ikintu wamukorera ikintu cyiza mbese ntumire nkabo wenda ntimujye ngo ni ukwivuga neza hari ikikorwa nigeze gukora ndimo mvuye ku kibuye nageze arya munsi yari umupfuye abantu baza ahantu hari urusengero ugasanga umudamu twari duturanye avuye kugemurira umugabo we yari mu bantu banyiciye abana ariko namugeze iruhande ndavuga si nkurike nkore nk'ibyo bankuriye ngire gusa hari mu masaha 9 ndavuga ni umuntu uko kataha inyange yarahagaze ndavuga ni ngwino ngutware rero ndi mu modoka ngenge n'imbere uretse umwana nayo mfite hejuru mu bintu nari mpakiye umugore yaremeye araza ariko kugira ngo twareze tugera hano nta kintu niyo mvugisha naje kubibwirwa n'abantu baturanye ngo ukuntu yababwiye mbese ngo ibyo namukoreye yumvaga ntabikora ariko nararebye ntabwo nakora nk'ibyo bakoze nibyo mbabwira ko hari n'ikindi kintu abantu bajya bavuga ngo abahutu babishe nagira ngo mbabwire nka bya bindi baca umugari ngo umukobwa wa muba rumwe agatukisha bose aba ariko bishe kuko niyo iyo baba baza ko yose nanjye simpamagaza hano akaba iyo mpamvu ushaka kuba hano urugero ambabarire yihangana umuntu ushaka guhagurutsa wenda yigira imbere wenda mu murebe witwa twagira yezu sitatoni sitatoni yabaye intore mu bintu bya jenoside kuko bigeze kuvuga bamuca inzoga y'ijerekani ngo ntabwo yigeze yitabira ibikorwa byo kwica umuntu wese ambabarire aha ndabona yaje uyu muntu bamuca inzoga y'ijerekani y'urwagwa ngo ntabwo yigeze yita kwica abantu njyanama y'akarere ariko turaturanye hano hirya iwacu urabona bose abantu bose niba bafite imitima nk'iyo uyu nguyu hari ikintu cyabaho kibi saba urakoze ubundi abantu twagombye kwivanamo ibiba by'indorerwamo z'amoko kuvuga ngo abahutu abatutsi nta kintu navuze kuko
Nasoreza ho ubundi amateka y'umurimo ariko ntabwo nabwo zonaranye murakoze.